Yesu ashimwe bene data. Amen. Tugeze mu mwanya mwiza, mwanya w'umunezero, mwanya wo kumva ijambo ry'Imana, mwanya dukunda, mwanya tuba tugezemo kugira ngo tugaburirwe ibyo kurya by'umwuka. Ubugingo bwacu bukeneye kurya kugira ngo bugunguke, kugira ngo bukure, kuko nabyo ni ngombwa. Uko imibiri yacu ibikeneye kurya ni nako ubugingo bwacu buba bukeneye kurya. Ijambo ry'Imana rero tutagiye turyumva, tutagiye turisoma, twaba dufite ikibazo mu buryo bw'umwuka. Niyo mpamvu rero ijambo ry'Imana turikunda, niyo mpamvu ijambo ry'Imana turiho umwanya, tugerageza kuriho umwanya mu buzima bwacu. Turashima Imana rero ibiduhaye amahirwe, ni amahirwe nk'uko tujya dushima Imana nyine iyo tubonye ibyo kurya bisanzwe, kuko n'Imana ibiduhaye. N'iyo tubonye ibyo kurya by'ubugingo nabwo ni amahirwe, tuba tugomba kubishimira Imana. Mbere yo kugira ngo tuganire ku ijambo Imana yampaye uyu munsi, nagira ngo tubanze dusenge Imana. Turagushimye Mwami Imana yacu, turagushimye uburyo ki udukunda, uburyo turinda, uburyo twitaho. Turagushimira Mana ibyiza byose udukorera, turagushimira n'ijambo ryawe ugenda utugaburira Mana, kuko twamaze gusobanukirwa neza ko turikeneye. Turagushima rero kuduha uburyo bwiza bwo kuryumva Mana, rikatwubaka kandi rikatwungura. Tugeze mu mwanya mwiza rero waryo, ndinyize cyane kugira ngo Mwami imitima yacu uyitegure, kugira ngo ijambo ryawe turyakire neza, amatwi yacu yafungure Mwami, tubashe kumva icyo utubwira, kandi Mana nitwumva ijwi ryawe ntitwinangire imitima. Ndinginze rero kugira ngo Mwami aka kanya katubera akanya k'umugisha, akanya k'umunezero. Ndagushima rero ko wantoranije Mana ngo ngaburire ubwoko bwawe, nciye bugufi cyane ndiyoroheje mu mutima kugira ngo mbanzwe nezwe n'amaraso yawe Mana, mbashe kugabura ibyawe nejejwe kandi nishimirwa nawe. Nuko rero njyewe nciye bugufi kugira ngo nkubere igikoresho Mana, aba ari wowe uvuga, aba ari wowe ukora, icyubahiro cyose kibi cyawe byose bisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana mu by'ukuri riri mu bihe turimo. Turi mu bihe babyita ascension. Ascension bisobanura gusubira mu ijuru k'umwami wacu Yesu Kristo. Turi mu bihe ubwo yararangije misiyo ye yo kudupfira, ubwo yararangije misiyo yari yamuzanye yo kuducungura. Mu by'ukuri yabikoze neza, yabikoze neza, arangizanye insinzi itagereranywa. Yabikoze neza, ashimisha Imana, Imana iranyurwa, abantu barishima, isi irishima kubera ko yaribonye umucunguzi. Amaze kubikora rero neza nk'uko byari byamuzanye, yasubiye mu ijuru, asubira mu bwiza bwe, asubira mu cyubahiro cye. Yesu yarakoze. Tugiye gusoma rero amagambo ajyanye naho ngaho nyine asubira mu ijuru, atanga ubutumwa nyine kubo yarasize. Reka dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 28, turahera ku murongo wa 16, tugende nyine tugeze ku murongo wa 20. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Mutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu atuma abigishwa be mu mahanga yose. Nuko abigishwa 11 bajya i Galilaya ku musozi Yesu yabategetse. Bamubonye baramupfukamira, ariko bamwe barashidikanya. Nuko Yesu arabegera avugana nabo ati, nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Haleluya. Ni ijambo nkunda kandi ni ijambo dusanzwe tuzi ariko riragarutse kugira ngo ryongere ridusubize mu imbaraga.
kugira ngo ryongere ritwubake. Yesu asezera ku bigishwa be, misiyo ayirangije. Misiyo yamuzanye ku isi ayirangije. Biba ngombwa ko asubira mu ijuru iburyo bw'Imana Data, biba ngombwa ko asubira mu cyubahiro cye. Uko yemeye guca bugufi, akemera kudupfira urupfu rubi rwo ku musaraba, akamena amaraso ye, akababazwa, agahanga, akagera hasi kuzimu, akagenda akarwana Satani akamutsinda. Uko yageze aho hasi cyane, avuye yazamukanye insinzi, yagiye hejuru, ajya mu ijuru, izina rye ngo riri hejuru y'amazina yose. Imana ishimwe. Zina rya Yesu riri hejuru y'amazina yose. Izina rya Yesu ni umunara muremure. Imana ishimwe. Yaremeye aca bugufi, akora icyamuzanye, abikora neza, arangije, izina rye rijya hejuru y'amazina yose. Imana ishimwe cyane. Rijya hejuru y'amazina yose. Izina rya Yesu rirakomeye. Izina rya Yesu yirukana abadayimoni. Izina rya Yesu turihungiramo tugakira. Izina rya Yesu riratunezeza. Imana ishimwe. Aha dusomye rero naho nyine yaragiye gusubira mu ijuru. Nuko ngo abigishwa 11 bajya Galilaya ku musozi Yesu yabategetse. 11 mbere bari 12 murabizi, hanyuma Yuda nyine ibyo yakoze murabizi, byarangiye yimanitse avamo asigara 11. Imana idufashe. Nuko ngo nubwo hari abagenda nubwo hari abagwa, ariko hari n'abasigara. Imana ishimwe. Nubwo ba Yuda bagenda, nubwo akagamba nagakora ibyangwa n'Uwiteka, ariko hari 11. Imana idufashe. Imana itugirire neza. Nawe muri abo 11 Yesu mugumeho, mubeho akaramata. Nicyo nkwifuriza mwene Data, nanjye nkwifuriza. Ajya Galilaya. Nuko ngo bamubonye baramupfukamira, ngo ariko abandi barashidikanya. Niko bimeze n'ubu. Hari abazi Yesu uko ari, hari abamuzi uko ari, hari abamumenye by'ukuri, hari abahuye nawe, hari abakoranye nawe, ariko kugeza uyu munsi hari abakimushidikanyaho, hari abakishidikanye. Aha ngaha ngo baramupfukamiye, ngo ariko abandi barashidikanya. Imana idufashe cyane. Imana itugirire neza. Ngo nuko Yesu arabegera avugana nabo ati, nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Haleluya! Nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Yesu ni umwami, tuzahora tubihamya. Yesu ni umutware ategeka isi n'ijuru. Ngo butware yarabuhawe, ntawe babusangira. Izina rye riri hejuru y'amazina yose. Niyo mpamvu tumukorera, niyo mpamvu tumuvuga, niyo mpamvu tumwamamaza, kuko arakomeye. Iryo banga twarihishuriwe ko akomeye, afite ubutware, afite ubudahangarwa. Imana ishimwe. Yahawe ubutware mu ijuru no mu isi. Ubwo butware ni ubwa Yesu. Imana idufashe cyane. Aha nuko nyine arabatuma ngo nuko mugende mu mahanga, nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose. Ngo ubwo butumwa, ubwo nibwo butumwa yatanze. Ubwo nibwo butumwa yatanze. Nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye. Abazemera muzababatize mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Ngiyo misiyo Yesu yatanze. Bene Data, birasaba ngo turebe niba tubihagazemo. Niba icyo Yesu yasize atubwiye gukora, niba ari cyo turimo gukora. Imana idufashe cyane. Nuko mugende muhindura abantu, nicyo twabwo. Kubigisha iby'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, kubigisha kwihana ibyaha, kubigisha guhindukira, kubigisha kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Nicyo yadusabye, kwitondera ibyo yavuze,
kuba mu ijambo ry'Imana uko riri nibyo yadutumye. Imana itugirire neza. Ese turacyabihagazemo? Ese nibyo turi kubwiriza? Ese nibyo tukivuga? Nuko mugende muhindura abantu. Ese muri guhindura abantu? Muri kubigisha kuvuka ubwa kabiri? Cyangwa abantu batwawe n'isi? Cyangwa namwe isi iri kubahindura aho kugira ngo muyihindure? Imana idusobanurire. Yesu atanga ubutumwa bukomeye cyane. Misiyo ye yarayikoze neza. Agiye gusubira mu ijuru. Natwe dusigira misiyo. Niba Yesu misiyo ye yarayikoze neza mu buryo budashyikirwa, akayikora neza akemera akagera n'ikuzimu, ibaze. Ese misiyo yadusigiye twebwe turi kuyikora neza nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose. Imana idufashe. Niwitegereza neza ugasanga misiyo Yesu yakoze ntabwo yari yoroshye. Misiyo ya Yesu yari ikomeye, yari irimo ibikomeye. Ni ukuvuga ngo Yesu yaranzwe no kwihangana. Yesu yaranzwe no kwihangana, yemera no gupfa urupfurubi, yemera no kujya ikuzimu. Iyo byose Yesu yarihanganye. Ni ukuvuga ngo natwe muri misiyo yaduhaye hari ibyo tugomba kwihangana. Ese mwene data uracyarangwa no kwihangana? Imana idufashe. Imana itugirire neza. Misiyo ye yayikoze neza, natwe dusigira misiyo. Ese turi kuyikora neza? Ese turi kuvuga ijambo ry'Imana? Ese turi kubwiriza ubutumwa bwiza? Ese turi guhindura abantu? Ingeso zacu ziri guhindura abantu? Imikorere yacu iri guhindura abantu? Imivugire yacu iri guhindura abantu? Imana idufashe. Ubutumwa tubuvuga mu buryo bwinshi. Hari ukubwiriza nk'uko, hari ugukora ibikorwa byiza by'urukundo. Imana idutabare. Misiyo Yesu yadusigiye aha ngaha arayitwibukije. Agerekaho ijambo nkunda ngo kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Aho ndahakunda, aho ndahakunda ngo kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Aho rero hakomeza abakozi mu rugendo. Aho ngaho rero niho hadukomeza muri iyo misiyo yaduhaye. Ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Imana itugirire neza. Bene data, Yesu ari kumwe natwe. Niduhagarara neza mu byo yadusigiye, niduhagarara neza mu byo yadushinze, Yesu ari kumwe natwe. Amaze kubabwira ayo magambo, igicu kiramukingiriza ngo azamuka bamureba. I Galilaya hari indirimbo nkunda cyane abene data bakatolika baririmba. Ndayikunda kuko ivuga nyine ibijyanye na hano Yesu nyine asubira mu ijuru. Reka ndirimbe agace gato nkunda, nanjye ndumva nkibuka. Bagabo wa Mugalileya, mutangajwe ni mureba mu ijuru, aleluya. Uko mumubonye azamuka ajya mu ijuru, none ni kwazagaruka. Haleluya! Nuko ngo azamuka bamureba, igicu kiramukingiriza, ariko asiga atanze ubutumwa tugomba guhagararamo. Imana idufashe cyane. Imana itugire neza. Bene data, duhagarare mu nshingano, dukore ibyo Yesu yadusabye. Tuve mu bindi, twe kurangazwa n'ibindi, kubera ko iwacu ni mu ijuru. Aho yagiye uko bari barebye mu ijuru bakabona aragiye, nguko abamarayika ngo bahise baza barambwira ati bagabo wa Mugalileya, mutangajwe n'iki mureba mu ijuru? Uko mumubonye agenda niko azagaruka. Imana idufashe cyane. Niko azagaruka kutujyana. Iwacu ntabwo ari aha, iwacu ni mu
kwiyuhagira hanyu mu rugo kwa data hari amazu menshi yaba adahari mba mbibabwiye ngiye kubategurira hanyu kugira ngo aho nzaba ndi namwe muzahabe imana idufashe ariko nimukore ibyo mbasabye mugende muhindura abantu mwigisha abantu mubigishe kuva mu bibi bakora ibyiza bene data bantu nibave mu bibi bantu nibareke gukora ibibi bantu nibave mu byaha abantu nibahindukire bakira umwami Yesu abantu nibakizwe nibakira agakiza Yesu yaduhaye agakiza abantu nibakakire iyo niyo misiyo dufite ibyo ariyo tubwira abantu ni ukwakira Yesu bantu bagahindukira bakihana bakababarirwa bakaba amahoro iyo niyo misiyo yacu ibyo niyo tubwira abantu kwihana kuva mu byaha abantu bakababarirwa Imana idufashe ntabwo turi butinde ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ni ukubwira abantu ngo babasubire mu nshingano bibuke icyo Yesu yasize avuze Yesu ajya kusubira mu ijuru yasize avuze mu kiki yarababwiye ati nuko nimugende muhindura abantu mu mahanga yose ni nayo mpamvu igitanga Imana igitanga amahirwe abantu bakagenda mu mahanga yose igatanga uburyo abantu bakagenda ntuzajya wibaza ngo se kuki bariya bari hariya abase kuki bari hariya abase kuki babarizwa hariya aho hose uri mwene data ni ukugira ngo uvuge ubutumwa Imana idufashe aho Imana yaguteretse aho Imana yagushyize aho uri hose ni ukugira ngo wamamaze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo Imana idufashe cyane twamamaze ubutumwa bwiza iyi ni iminsi Yesu ari hafi kugaruka ni iminsi yo gukora ni iminsi yo kuvuga kugira ngo abantu bihane amutegereze Imana itugirire neza ngo dari kumwe natwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi arababwira ati ikindi kintu nakunze cyane arababwira ati nubwo mbabwiye ngo nimugende mu mahanga yose muvuge ubutumwa bwiza ariko mwe muretse gato mubanze mutegereze ibyasezeranijwe mwe mutegereje gato kugira ngo mubanze mwandikwe imbaraga ndahakunda cyane ngende mutegereze gato arabwira ati ntimuhite mugenda bajya gutegereza mu cyumba cyo hejuru i Yerusalemu haleluya bajya gutegereza mu cyumba cyo hejuru i Yerusalemu ngo bahuje umutima bari mu mwanya umwe barategereza bategereza imbaraga bategereza kwambikwa imbaraga bategereza ibyasezeranijwe bategereza umwuka wera kugira ngo aze abahe imbaraga zo kuvuga bashize amanga haleluya izo mbaraga nizo zidukoresha ntabwo twikoresha ntabwo twabishobora izo mbaraga z'umwuka wera nizo zidukoresha nizo zituma dushyira amanga tukavuga Yesu ko ari tukamuhamya nta bwoba tukamuhamya yahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi n'izina riri hejuru y'amazina yose ni umunara muremure duhungiramo tugakira Imana ishimwe bajya mu cyumba cyo hejuru barategereza Imana itugire neza ku cyumweru gitaha ni Pentecote nyine ariko iryo sezerano ryasohoye umwuka wera amanuka akuzura mu ntumwa zigahamya bagahamya Yesu noneho badafite ubwoba mbere babaga bafite ubwoba nk'ingoma y'Abaroma babaga bafite ubwoba kubera ko Yesu yari yatotejwe nabo bari bafite ubwoba ariko umwuka wera amaze kumanuka ubwoba burashira bene data ubwoba ntibushire ubwoba ntibushire duhamye Yesu tutajegajega Imana idufashe bene data Imana ibahe umugisha iki ni igihe cyo kugira ngo duhamye Yesu tutanyeganyega ni igihe cyo kugira ngo duhamye Yesu kuko twambitswe imbaraga zibidushoboza kandi Yesu ari kumwe natwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi Imana ibahe umugisha reka dusenge Imana Mana turagushima kubwo ijambo ryiza utubwiye iri ni ijambo rikomeye Yesu izina ryawe riri hejuru y'amazina yose izina rikomeye cyane Yesu turagushimye
turagushimye ko usubiye mu ijuru waduhaye misiyo yo kukuvuga nako gukora no kwamamaza ubutumwa bwiza. Nasabye cyane rero ngo ubidushoboze mu gihe nk'iki, wambike imbaraga abakozi bawe Mana, ndetse wongere utoranye nibe n'abandi benshi dore ibisarurwa bireze mwami, abasaruzi ni bakeya, ohereza abandi basaruzi rero wongere utoranye Mana abakozi nyabakozi abagabo nyabagabo bo guhagarara mu kuri bo guhamya ibyawe batajegajega. Iki ni igihe cyo kukuvuga Yesu, iki ni igihe cyo kwamamaza, iki ni igihe cyo kubwira abantu bakihana bakava mu bibi bagahindukira bakakwakira bagakora ibyo gukiranuka. Ngaho rero Mana, ijambo ryawe riherekeje imirimo n'ibitangaza bigira ububasha ngo bazaryumva, kandi icyubahiro kizakomeze kuba icyawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Amen.